bwo twabayemo igihe nyine cya Parimehutu, igihe cya Parimehutu ubuzima twabayemo bishe se w'abana bamaze kumwica, intambara iraba turatoroka tugenda tuzerera umuntu wese atana n'undi. Nyuma baje kuvuga yuko kujya Rukinga abantu bajya mu mpunzi za Rukinga, mfata ikimodoka n'abana. Hanyuma se kugira ngo ube Rukinga, kugira ngo umaze kumenya yuko yapfuye, noneho byagenze bite kugira ngo uzajye kubona iyo modoka? Wayikuye he? Yagusanze hehe? Ko twumvishije yuko hariho bamwe bari bahungiye muri za misiyoni. Nari mu misiyoni ya Zaza, niho hari hateganye n'iwacu, niho nagiye mbona ibimodoka bijyana abantu biberekeza mbega za Rwamagana. Nyuma tugenda tujya Rwamagana, tuhageze tujya mu mpunzi zari zihateraniye. Nyuma mpageze jyewe aho Rukinga birananira, abana bararwara barasonza, turi mu mazu mu tuzu tw'ibyatsi ku nyanja. Nsanga kugumya kwandagara ubuzima bunaniye, kubera ko hari nijoro ndi kumwe n'abandi bagore nabo bahunze badafite uko bagira. Kubera ko nterura abana ndabaheka, abandi bamwe ndamuheka, abandi mbafasha mu kuboko ndabakurura. Twari twegereye inyanja, tugezeyo ndahagarara, mpagaze ntangira gutekereza uwo nshyiramo. Ubwo se wari ugiye kugira ngo mwese hari ukwiyahura bose bakirunda mu nyanja? Abana bari bishwe n'inzara bose nkabanza nkabashyiramo, narangiza nanjye nkishyiramo. Niyo migambi nari mfite. Igihe gihagaze, umwana w'umukobwa wa kabiri yari afite imyaka 2, uwa kabiri. Umukuru yari afite imyaka 5, uwa kabiri afite 2 n'igice, abandi ari impinja. Nyuma rero ngira imigambi yuko nabashyiramo. Ubwo natekerezaga ko mbanza gushyiramo abakuru, narangiza nkakura abatoya nabo nkabashyiramo, kuko abakuru ari bo bari bazi ubwenge. Nabanzaga kurwana nkashyiramo abakuru. Nyuma wa kabiri igihe duhagaze, kuko yari azi ko hariya bajyana amasafuriya yo kuvoma, atangira kumbwira ngo nta safuriya twazanye. Abimbwiye ndahagarara ndibaza, usanga uyu mwana ntabwo azi ubwenge bw'inyanja n'ibindi, usanga ari marayika w'Imana ubimubwiye. Kubera ko ndahagarara ndapfukama, bita amavi hasi, ntangira kubwira Imana ngo izanyikurire kuri iyi si, ntazongera gutekereza ibintu nk'ibi. Kubera ko ndasenga ndagenda nsubirayo. Abakecuru bambaza ngo nari ngiye he, hari nijoro nka 2:00, ndabahisha ndabihorera. Maze kubihorera, kuko ubwo sinajyaga gufata iposho, sinajyaga kuvoma, narabagumanaga ntafite uwo mbasigira, nta kindi. Haciyeho iminsi nk'ibiri mbona bambwiye aho umukecuru uri mama wacu nawe utagira abana n'abandi, ntera ko ngumana nabo, akajya agumaho. Noneho akasigara n'abana, nkajya gufata iposho nkajya kuvoma. Igihe kigeze, umukecuru bamubwira ko umukobwa w'Abatanzaniya ashaka kujya, usanga atari busi. Kubera ko nanjye turagenda tujyana n'abajya Tanzaniya, tugenza amaguru mu misozi, dukurura abana, twikoreye ibipfunyika, turara mu bihuru. Tugera Tanzaniya, agezeyo asanga ibariyo ngo bari i Burundi, atekereza kujya i Burundi. Ko nanjye nemera yuko tujyana iyo ngiyo, nabwo tukajyayo n'amaguru, tukagenda turushye tujya i Burundi. Tugenza amaguru tukagenza za Tanzaniya, tukazamuka tukajya i Burundi. Tugera i Burundi, nako Tanzaniya arino na Rukinga nta mashuri y'abana na Tanzaniya. Amashuri yo nta nubwo abana bari batangira kwiga. Abantu bari batangira kwiga, ariko ubuzima buruhije cyane.
ariko cyane cyane nkagenda nshaka gukurikira uwo mukecuru kuko ntafite uko mbigenza mbajyanye. Nyuma turagenda tujya Tanzania ahantu hitwa Muyenzi. Tuhageze bukeye tuhava tujya iyo ngiyo za Kigamba i Burundi, tubayo. Igihe kigeze haratunanira, abantu bongera bagaruka, tugaruka Tanzania. Ariko ubwo umuntu yabagaho atungwa no kujya aho iposho riri, ntacyo dukora, nta kindi, nta n'icyo utekereza. Hanyuma muri 65 nageze Tanzania, umukecuru we yasigaye i Burundi, narako nsubira i Bugande. Muri 56 njya mu mpunzi. Ubwo rero abana bari batangiye babiri kujya mu ishuri, bajya mu ishuri, ntangira guhinga, n'ubwo nsanga abandi bahinga, basenya, bavoma, turakora. Ntangira kumenya imirimo, menya kwiyubakira inzu, menya kwikorera buri kintu cyose. Tugumaho rero dutyo, abana Imana niyo yabatangiriye, nkabona abantu bo mu misiyoni barabatangiriye bakiga, tugahinga, tugasenya, tukavoma, tujya muri ibyo. Abana bariga, barakura, babaho. icyo gihe wagombaga no kujya guhingira ibyo kurya? Twarahingiraga ibyo kurya, tugahingira Abanyankore, bakaduha ibitoke, tugahingira ifaranga rimwe niryo ryahingirwaga, ukarikoresha. Abana bacu ntabwo bari bazi ibyo byo kwambara neza, bagiraga ka inifomu, bakakigana bwiruka, akamesa, bakamenya nabo gukora imirimo. Umwana w'imyaka 6-7 akaba azi kuzana udukwi, azi kuvoma utuzi, bakagufasha mukiberaho. Ubwo rero nanjye icyo gihe nirwanyeho cyane, ntangira abagore bose batagira abagabo tukirwanaho, tukitutirira, tukiyubakira, tukihingira, tukihahirira abana, tukabona baragira. N'abandi batutsi nabo, abantu bakuru bamenye ubwenge, bari barakize, ariko babashije ibintu by'imirimo barabikora. Twaragendaga tukikorera imirimo yose, turayikora kugeza ko abana bakura, bakiga, bakabaho. Tukageza rero n'igihe bakura nyine, bakiga, bakarangiza, tukabatekerereza uko twahunze. Maze icyo gihe, n'icyo gihe cyo guhunga, nko mu Banyankore aho ngaho mwagendaga mukajya guhaha. Icyo gihe abo Banyankore mwahingaga nk'ahantu hangana n'iki? Mwagendaga urugendo rungana iki? Babahembaga ibingana iki? mukabika igihe kingana iki? Twagendaga nk'amahiro 30, wabona nk'amahiro 20, nk'amahiro 30, ukagenda ukabaza mu rugo bakaguhakanira, ukabaza ahandi bakaguhakanira, ukagenda ukagera ahantu bakakwemerera, bakagupimira aho uhinga, waharangiza bakagutemera ibitoke, ukabyikorera, byakunanira ukabibika. Hanyuma se wabibika, waba umuntu ageze imuhira uzanye ibyo kurya, mwabiryaga nk'igihe kingana iki, ku buryo mwabimazaga nk'icyumweru kugira ngo usubireyo? Twamaraga nk'icyumweru. Ubundi iyo wabizanaga mugenzi wawe atahashye, nawe waramuhaga, nawe yazahaha akaguha, ukamara icyumweru. Ubwo rero ukaba ufite umwanya wo kujya guhinga, kandi wagombaga no guhingira n'ifaranga kugira ngo ubone agasukari, ubone uduta, abana bamwe bashakaga uduta, ubone akantu. Kandi icyo gihe bahingiraga ishiringi rimwe ritoya. Rero ubwo se nk'ubwo ngubwo, nk'umwenda, nk'umuntu ko wumva igihe cyose wabaga wagiye mu Banyankore gushakisha ibyo kurya, nk'umwenda noneho wawe w'abana wavaga he? Ak'abana nako gashiri, nako gafaranga waguzaga, ariko iyo wabonaga agateyiteyi warakambaraga, n'agapira cyangwa akajipo, ibyo ntiwagiraga. Kandi
ukaba uri muri ako kazi ugomba gucana n'akariro kugira ngo abana babeho, ubundi ugura ka peteroli kugira ngo abana babone uko basoma basomera ku katadoba. ubwo rero ukagerageza mbega kugira ngo urebe n'agasabune n'akunyu akantu kose nuko. ariko ubundi twageze aho turahinga, byo guhaha tubivaho, ndetse jye nari naritereye n'urutoke, ntabwo nongeye guhaha ibitoke. twageze aho duhinga imyaka, ibishyimbo, ibijumba, tukarya. ubundi se muri kamere y'Abanyarwanda ko tubizi yuko nta mugore ututira ngo yubake inzu, wowe wabishoboraga gute? kandi muri sosiyete y'Abanyarwanda ubundi nta mugore wubaka. yewe narubakaga, naratutiye, ndubaka akazu, ukagenda ukajya kwahira utwatsi, ukagasakara, wananirwa ugahingira kurira, ugahingira agafaranga. wenda na nijoro kugira ngo batamenya yuko wabikoze ubwo wenda. oya ntabwo, ubwo twari twaramaze kubona ibibanza byinshi. ibibanza tumaze kubibona, noneho dutangira guhinga, dutangira n'ibyo narebaga acumbitse mu tuzu tw'abandi, ntangira kwitudirira abantu ndetse batabona ko nzabishobora, ariko narashoboye ndabikora. kurira sinuriye kujya guparata, ariko wahingiraga agafaranga ugaha nk'uwo mugabo wubaka akaguparatira, cyangwa ubundi wajya gusakara ukurira ingunguru ukagira. ubundi se ubundi nk'iyo umuntu ari umubyeyi umwe, biragora kugira ngo ubashe kugira ngo ukontorore imico y'abana, cyane cyane bakiri bato, uri umwe. wewe wabishoboye ute kugira ngo bashyire ku murongo, bamenye ubwenge, bumvire, kandi uri umubyeyi umwe ubundi ndetse n'abafite ba se na ba nyina biba ikibazo? ubundi twarabishobora, usibye ko wenda nk'abagore badafite uko bagira, iyo babaga bapima inzoga bakagira bate, barabinanirwaga. ariko nk'iyo wabaga wibaniye n'abana bawe mu nzu batazerera, batagira aho bajya, byarakoroheraga, warabatozaga neza kandi ukabigisha, ukabagira ku buryo jewe n'abana banjye batigeze abana ba gatatu, jewe abanjye babaga ba mbere, ntabwo bigeze. kandi n'amashuri n'ikimenyimenyi bagiye biga mu mashuri y'abakire, kuko ntabwo bigeze baba ba nyuma, ntabwo bigeze baba aba gatandatu na karindwi. sinabibonaga, kuko jewe n'Imana yabiteraga iyo wabaga wisengera. kandi jewe mu buzima bwanjye bakiri batoya, igihe nazereraga aho za Burundi n'ahandi, ntabwo nabajyanaga kwa muganga, nararwaraga nkabasengera bagakira, nanjye narwara utwo ndwaye nkabasengera, nkabaha utunini bagakira. ntabwo nigeze njya muri ibyo ngibyo. hanyuma rero ukabatoza neza, ukabigisha utazerera nijoro, nta kindi, byari byoroshye. n'umuntu yabaga birerera wenyine, ntabwo byabaga biruhije. kandi nabo mu minsi yashize bashoboye gukora, turafatanya, bafite imyaka mikeya no kwiga barabishobora. simvuga ngo nijye jyenyine, n'abandi bagore nabo bandi bari bafite bene ibyo byo kwihatiriza, twarafatanyaga tukirerera abana kandi ntibagire icyo baba. muri rusange si ubuzima bwo mu buhunzi, wowe ikintu cyo wabwira Abanyarwanda cyangwa se abantu bakunda guhunga igihugu, wumva ubuzima bwo mu buhunzi wabuvugaho iki? ubuzima bwo mu buhunzi burananiranye cyane, butera ingorane nyinshi, ariko kandi iyo abantu bafite kwihangana, nk'uko twabigerageje tukihangana, tugakora byose, tugakorera abana, natwe tukikorera kandi tukihangana, byatumereye neza. abana bigiye haruguru dutangira no kubabwira yuko uburyo bwo kumenya ko guhunga atari byiza, ko tugomba kugerageza ukuntu tuzongera kwigarura mu gihugu cyacu. bakura babizi, bariga, ariko bakiga bazi ko ari impunzi. natwe bidutera intege kugeza igihe
batangiye kuba bakuru batangira natwe kutubwira ko nyine bafite n'ab'igitekerezo cy'uko twakwigarura mu Rwanda rwacu. Noneho rero abari bigiye haruguru dufatanya nabo turihatiriza kugira ngo tujye mu gihugu cyacu mbega. kose nyuma yaho ko abana bari bamaze gukura bakora bagufasha mufatanya, nyuma yaho nk'iyi ntambara y'ejo bundi itangira ko yo kubohoza igihugu cyacu, ko twumvishije yuko bose bafashe umuhanda bakagenda bakagusiga mu nzu, wabyakiriye ute? Jewe bari baranjyanye mu itawuni banjyana muri Kenya ngumayo nabo bakora akazi, hanyuma umwe yitwa Nagisida w'umukobwa abasigaye, uwundi mwana muto yari i Bugande yiga. Abo babiri bari barangije kwiga, umwe yari arangije kwiga ari we wantwaye. Nyuma rero ngaruka Kampala, mpageze bahera ko barahaguruka bose, noneho na wa mwana wa wundi w'umukobwa mutoya wari ugeze mu sene ya 5 mu ntambara ya Museveni nibwo yagiye mu gisirikare. Kandi abenshi bose abo bana b'Abanyarwanda bayigiyemo barabimufashamo kuko bari bafite, twababazaga igituma bariho bajya mu ntambara yo kwa Museveni, bakatubwira ngo bagomba kujya kwiga uko intambara zimeze kugira ngo igihe nikigera nabo bazabone uko birwanaho. N'uwo mwana w'umukobwa wanjye nawe ajyamo, ati ishuri aragenda, n'abandi bana b'abakobwa benshi bose. Nta nubwo twari tumenyereye ko abakobwa bajya mu ntambara, ariko abana benshi b'abakobwa nabo bavuye mu mashuri bahera ko baragenda, biradushobera bajya muri iyo ntambara. Hanyuma rero mu ntambara bose barasize baragenda, ariko ntabwo numvise bimbabaje. Basize muri Kampala bajya mu ntambara, nanjye ntera ko mbona ko ubuzima bwo mwitaho butanshobokeye, nisubirira mu mpunzi iwacu ahantu hitwa Rwikubo, ngumana n'abandi duhera ko dutangira kugumya tugerageza nyine uburyo bwo kwifasha no kubafasha nabo muri ibyo bari. Wowe se nk'icyo gihe cyo bagusize wumvaga, ubundi umuntu agiye ku rugamba batazi yuko azagaruka, wumvaga ubyakira ute kuba warirereye abana none bakaba bagusize bakajya ku rugamba bose icyarimwe? Wumvaga ubuzima bwawe bumeze bute kuba abantu bagusize aho ngaho nta nzu bagusigiye, bagusize mu mujyi umaze gukura? wowe wabyumvaga ute, wabyakiraga ute? Jewe nabyakiriye neza kuko atari jye jyenyine, bose abana basize basiga ba nyina, basiga abagore, abandi baragenda. Twe twabyakiraga neza kubera yuko iyo ukora icyo uzi ntabwo kigutera impagarara. Twari turuzi ko bagenda abapfuye bagapfa, badapfuye bagasigara, ariko icyari kiduteye imbogamizi cyane ni uburyo bwo kubohoza igihugu cyacu. Nyuma yaho mumaze kumenya yuko noneho hariho kubohorwa kw'igihugu cyacu, mwabyakiriye mute? Mwaje mute? Mwumvishije bimeze bite kugira igihugu? Twebwe uko twihanganye ndabikubaza kugira ngo noneho comparinga, urebe noneho ugereranye ubuzima bwo mu buhunzi, urebe no kuba umuntu yagira igihugu akitwa umunyarwanda, akagira pasiporo, akagira uburenganzira. we nk'umuntu mukuru iyo urebye ubona bimeze bite? Jewe mbona igihugu, kuba umuntu ari mu gihugu cye, niba iyo yaba akena niba yaba adakennye, aricyo kiruta byose. Ikindi cya kabiri icyo twashimye Imana ni uko twihatirije n'abo bana bacu bakihatiriza, ufite umwe akamutanga, ufite babiri akabatanga, benshi bakanagwamo, ariko bagwamo ntibibe impagarara cyane ngo umuntu yumve ko yihebye. Icyo twari tugamije cyane ni uko icyo twakora cyashyika kikagaragara. Ariko abantu benshi bakunze kuvuga yuko ngo na kera hose Abanyarwanda baryanaga, imiryane yabagaho.
ariko wowe umuntu umunyarwanda wa kera ubona koko abanyarwanda kera hariho amacakubiri cyangwa? jewe iby'amacakubiri byitwa iby'abahutu n'abatutsi ntabwo byari ngombwa. icyari ngombwa iyo abantu uko babaga bareshya mu gaciro kabo, mu mitungire yabo, mu kubaho kwabo, ibyo twumvaga twabonaga tubonesha amaso yacu, twumvaga abahutu ari abajya guhinga n'abatutsi bakennye bakajya guhinga bakajya mu bahutu bakitwa abahutu, ariko abo twabonaga bameze neza bafite amatungo yabo n'ibintu byabo barashyingiranaga bakabana. Abo ngabo nabo bahinga ntibabijemo ngo barobanure bavuge ngo uwo ni umuhutu undi ni umututsi. Ibyo ngibyo icyo gihe ntabwo twabibonaga. Byaje se kuza bite kugira ngo noneho imyiryane mu banyarwanda itangire? Byazanywe na politiki. Politiki yabizanye, ni abakoroni nyine babizanye, baza kuzana ibyo bintu, bituma rero abantu babyinjiramo bavuga iby'abahutu iby'abatutsi ibintu nk'ibyo. Ariko ubundi uko twabibonaga twebwe mu gihe twabereyeho, twabonaga abantu cyane cyane biba mu kuntu bareshya mu matungo yabo, mu mibereho yabo, ababayeho nabi bakashyingirana bagasangira, abari neza bagasangira. Ariko ntabwo iby'abahutu cyane, abahutu iryo zina baryitaga abahinga, abantu bajya guhinga akaba aribo bitwa abahutu. Ariko twebwe ntabwo mu mibereho yacu ntitwari tubizi ko n'umukire aba umuhutu cyangwa akaba umututsi. Nk'iwanyu bivugwa yuko ukomoka mu Banyiginya. Abanyiginya bakomeje bakomoka mu bami. Wowe mu gihe cya kera, mu ivuka ryawe cyangwa se mu kigero cyawe cya kera, wowe wabonaga hari amacakubiri ku buryo umuntu yarebwaga nk'umuhutu, undi akarebwa nk'umututsi, undi akarebwa nk'umutwa? Ibyo bintu byaje bite? Ahubwo jyewe umuntu uwo ntavuga rwose, nanjye nk'urubanza ni umutwa, kuko ari we abanyarwanda baretse bakamunena, ntibamushingire, ntibasangire nawe, akabaho atunzwe no kubyina, akabaho atunzwe no kujya hanze ntabe. Ariko ibyo byitwa iby'abahutu n'abatutsi, witwaga umuhutu, yitwaga uwitwa umuhutu yabaga ari umukene, akaza umwe agahinga, undi akajya mu rugo akenga inzoga akanywa, ntibamunene, akabatekera, akabakorera, bajya ibwami guhakwa akajyana nabo bagaheka abantu. Ariko abatwa nibo nemera yuko abanyarwanda babahaye akato, kuko banze no gusangira nabo. Naho biriya bintu byo kuvuga ngo abahutu n'abatutsi byaturukaga iyo umwe yakenaga akagenda, yajyaga kuba umuhutu agahinga, yaza yirwanaho, yagira ubuhake bwiza bamuha inka n'ibindi, akajya kuba umututsi agashyingirwa akamera neza. Wa wundi w'umututsi wamaze inka, wabuze ibintu, akagenda rero akajya kuba umukene, akajya kuba umuhinzi, akitwa umuhutu. Je nibyo nabonye. Ariko ubundi ko nakuze numva umuntu atishimira kwitwa umututsi. Ubundi ubututsi bwavugaga iki? Ahubwo kwitwa umututsi, iyo bitaga umututsi babaga basobanura ngo ni imbwa, ngo ni umunebwe. Ntabwo baryitaga abantu cyane, iryo zina ryaje hanyuma nk'uko iry'abahutu ryaje. Ariko mbere iyo babaga bita umuntu ngo kanaka ye ngo ni umututsi, ubwo babaga bavuga ko ari umunebwe cyangwa ngo ni umututsikazi, babaga bavuga ko ntacyo ashoboye. Ahubwo uwitwa umututsi aho kumwita bamwitaga imfura, ntabwo bamwitaga umututsi, bamwitaga ngo uriya kanaka ni imfura. Ariko iyo bavugaga izina ry'abatutsi mbere ryari rigayitse cyane, babaga bavuga yuko umuntu ari umunebwe, wa wundi utazi kwiyororera, utazi kwikorera ibintu. Ariko iwanyu ngo mu Banyiginya b'Abahimbiro mwagiraga n'inshuti z'abahutu, mukagira inshuti, mukagira amacuti yanyu ku buryo mwasabanaga mukabamo? Reka ibyo rwose nabikubwiye kare ko ibintu n'abo bakene bitwaga abahutu
n'abo bitaga abahutu babaga bari aho ngaho bagahinga, bagahingira urugo, bakubaha, bagahabwa inka, bakenga inzoga, bakaza bagatereka, bakajya mu nzu, bagakora ibintu by'urugo. Abandi batutsi b'abakene nabo bagahabwa ibyo kuragira inka, bagahabwa ibyo kujyana na ba shebuja iyo bajya guhakwa, mbega bagakora iyo mirimo. Noneho rero abantu bamara kongera kujya hejuru, inka zororotse, ibintu byose bibayeho, bakagenda bakajya kwibera abatutsi, ku buryo no mu gihe cyacu cyo twabayeho abo bita abo bahutu bageragaho bakabanza bakabavuga ngo se ngo ko kanaka uriya bamushingira ngo yarihutuye, ngo ni ukuvuga ko urabyumva ko ntaho bifashije, bavuze yuko bya bindi by'ubuhutu yabivuyeho yagiye kuba umututsi akamushingira. No mu gihe cyacu abakene ntabwo bashyingiranaga n'abakire, ariko uwamaraga gukira wese yarashyingirwaga agasangira. Abantu kuri iki gihe batekereje kuzana amacakubiri, batangira kuvuga ngo abantu barabahatse bayagize ariko noneho wagereranya ute uko guhakwa kw'icyo gihe no guhakwa kw'iki gihe? Wabigereranya ute? Ntabigereranya. Igituma ntabigereranya n'ikintu, kubera yuko ubundi muri iki gihe iyo umuntu ufite umukozi aho ariho hose, mbona nta muntu udahakwa, ariko wowe wabigereranya ute? Uko mbigereranya ni uku nguku: iyo umuntu yahakwaga mu rugo bakamuha inka, bakaba umugaragu wabo, iyo yitwa ubwoko ubwo ari bwo bwose, ku buryo n'aba bandi b'abakene, ba bana b'abakene babaga mu ngo bitaga b'abahutu, babaga mu ngo zo kwa ba shebuja, iyo bahatsindaga baranabarongoraga, ariko uwo mwana yavuka ntibavuge bamwita ngo ni umuhutukazi, akaba umwana nk'abandi. Ikindi cya kabiri nenda kukubwira, ubwo buhake bw'ubu n'ubwo babuvuga, uragenda ukajya mu rugo ukaba umucashuro, ugakorera amafaranga. Yafataga izina rya nyir'urugo, iyo babaga bamurongoye bityo akagendera muri famili yawe. Baramurongoye akagendera mu famili yo kwa shebuja, ntabwo yabaga akiri muri ibyo ngibyo, yabyara akabyara abana nk'aba bandi. Ubwo rero icyo twenda kuvuga kigaragara, ubwo buhake bwa kera n'ubw'ubu, ubuse ko umuntu agenda akajya gukorera amafaranga mu rugo, yamara kuyakorera ejo akazagera aho ngaho ubufaranga bukaba buke akagenda. Ariko umuntu kera yakoreraga inka, yamara kuzibona nawe akazamuka akabona uko abaho. Yego yakosa bakamunyaga, ariko yaba adakosheje bakamureka. Kandi haba n'abo ngabo b'abakene nabo babaga bari aho ngaho bashyingirana, bari aho ngaho bakarongora abakobwa babo, noneho bakabagira abakire, bakabakiza. Ikindi cya kabiri nenda kukubwira cy'abatwa, nacyo nyikubwire aho babarenganyije. Ntabwo nk'abantu bazi iby'Imana cyangwa bakamenya iby'isi, usanga nta buryo bw'umuhutu n'umututsi buriho, kubera yuko twamaze kumenya ko byose Imana ituremye, itaturemye turi abahutu n'abatutsi. Ariko hari icyo nenda kuvuga kigaragara cy'umutwa bamushyizeho, cyo kumunena no kutamushingira, ntibimwiyegereze nk'abandi. Ariko igihe kindi mu mateka ya kare, mu mateka ya kare hari abatwa bitwa basiketi. Rwabugiri yakunze busikete, yari umutwa, aramukunda, aramuha inka, arakira, amuha imisozi, aranamushingira, wabivaho, ariko abandi ntibabibakuyeho. Uwo wese uwo muri icyo gihe cya kera wagira inama iki nk'ab'iki gihe cyangwa Abanyarwanda? Abanyarwanda bakwiye kwifata nk'Abanyarwanda, ntibagombe gukurikiza ibintu by'amoko, ntaho bihuriye. Ari mu buryo bwa gikirisitu, ari no mu buryo bw'uko abantu bamaze kujijuka babireba. Urareba n'ibyo byatugaruriye ingaruka yo kumva ibintu by'abantu ngo abazungu bakubwiye ibi, abantu bakubwiye ibi, ari iby'abatwa ntibifite agaciro, ari iby'abahutu ntabyo. Imana icyo dukwiriye kumenya ni ukureba
ibitekerezo byacu n'imibereho turimo, tugatekereza u Rwanda rwacu, bihora bitubyarira ingaruka zingana zityo, cyangwa guhora woshywa n'abandi. cyane nk'amwe mwabaye mu buhunzi, mukavuga mu buhunzi, ni nk'amwe mwabaye mu buhunzi, iyo murebye nk'abantu bazererana abana hirya no hino, noneho mukareba uburyo ibyo mwaciyemo, mwebwe mubona atari ikibazo gihangayikishije abanyarwanda? Icyo kirahangayikishije cyane, nkatwe abantu bakuru twarebye ibintu byinshi biraduhangayikisha. Cya mbere tubanza kuvuga ni nk'icyo kibazo cy'amoko, kuko igihe twahunze ntabwo twahunze turi ubwoko bumwe, bamwe barasigaye abandi bibwira ko bashobora kugenda. Tugiye ntabwo twitoranyije ngo uyu ni kanaka, twaragiye turafatanya, turihingira, turikorera. Hari benshi bagiye no muri politiki bitaga abahutu, abandi iki, ariko ntabwo icyo twagiyeho ni ugutekereza iby'igihugu cyacu tugikunze tubireba. Ntabwo rero ibyo twebwe twagiye igihe twahunze ntitwagiye tureba ko kuko byabara ryo guhinga n'ibindi twarigezeho, iby'ubukene tukabigeraho byose tukabimenya. Ariko ikintu abantu bakwiye kumenya bakareba, cya mbere kimwe ni ukumenya imibereho yacu n'u Rwanda, tukamenya ko dukwiriye gufatanya kuko tuzi ingaruka zabyo, kuko n'abashutswe nta cyavuyemo. Ibikorwa byabaye muri 59 ntacyo byunguye, n'iby'iki gihe nabyo ntacyo byunguye. Icyo twakora ni ukubona ko twashyiraho imbaraga zo gukunda igihugu cyacu tukagikorera, naho gutekereza ubwoko n'imico mibi ntabwo ari byiza. Kandi twumva ko icyo twarwanira ari amahoro y'igihugu cyacu. Ariko abana kera twakuze mukomeza mutubwira ngo u Rwanda ni igihugu gitemba amata n'ubuki, ku buryo twebwe twahoraga dutekereza yuko tuzagenda tugasanga ahantu hari iriba ririmo amata, aho si ukugira ngo dukure dukunda igihugu cyacu, siyo mpamvu mwakomezaga mubivuga. Biriya byo gutemba amata n'ubuki ibyo byo ntibabivuga, kuko ku isi ntahatemba amata n'ubuki, ariko ibintu byose abantu babyifatamo nk'uko bari. Icyo twabaga tuvuga ni ibintu n'imigani kugira ngo mudukundishe igihugu twumve tugifitiye igishyika. Muri ibyo ngibyo ni ibiganiro, ni igihugu cyacu ab'iwacu batubwiraga, ariko batubwira ngo igihugu cyabo bacyogeza, nyine bavuga ngo igihugu cyabo gitemba amata n'ubuki, ariko nyine iyo ni imivugire, ni nk'igisigo mbega babaga basiga bashaka kwereka abantu ko bwa kera mbega bwa mbere. Ikindi cya mbere, nko mu bihe byacu nta nubwo abantu bajijukirwaga ibyo bintu uko byifashe. Niba hari n'abari bafite impagarara mu bihugu, ariko muri iki gihugu, ariko twaje kubijijuka ari uko haje politiki, haje ibyo bintu, bagatangira kwisubiranamo no gusobanura n'ibindi, bamaze kuvuga ibyo by'abahutu ibiki. Ariko nabyo hari abatabyemeye, bagiye bagira ibyo ku isi, byo ntawabyitaho, kuko ntiwavuga uti ntabwo impagarara zitigeze zibaho, zabagaho, ariko abantu bakicira urubanza bakabyikorera, kuko batari bafite abandi baboshya, batari bafite za telefone, batari bafite amaradiyo abivuga, batari bafite iki. Ubwo wenda byarakorwaga bigacecekwa, byarangira bikarangira. Ntabwo byo gutemba amata n'ubuki ntabwo ari byo byangombwa ku isi, biba bihari, ariko nyine abantu buri munsi nyine baba bivugaho neza. Ndavuga nko mu buhunzi ntekereza yuko twakuze mutubwira kugira ngo mudukundishe icyo gihugu cyacu. Twarakibakundishaga nyine kubera yuko natwe twagikundaga. None se urarora twarabaye mu mahanga dutekereza, twibwira yuko, ndetse hanyuma
ibyo twashakaga byanabayeho tutararurarura, twabaye mu mahanga, byageraho n'amahanga akaba yaduhinduka akatubwira ngo dutahe, ugasanga nabyo ndetse hari aho nko mu bihe 82 nka mbere ubundi twagiye muri icyo nk'abahungiye i Bugande twagiyeyo turahinga, bamwe barahinga bareza, abandi barubaka, abana bariga amashuri batababuza, cyane nk'igihugu twabayemo cy'i Bugande ntabwo cyatwakiriye neza, ntacyo batubujije, baduhaye ibibanza tugiye turahinga, baduhereye abana amashuri bakiga, umwana wirwanyeho ntibamurobanure, ishuri mwene minisitiri yigamo akiga, abashaka korora inka barorora, bagiye mu kazi barakabona, abandi bahabwa akazi k'ubwarimu, natwe turahinga. Rero ntabwo twari twarageze aho mu minsi ya mbere, biradushyuhira, dusanga dusa n'abantu batabyitayeho cyane, ariko kiriya gihe cya 82 icyo nicyo cyaje kudukangura cyane, kiratwibutsa, nacyo twarabishimye, dutangira kumenya ko habayemo ibigeze muri 82. Muri 82 batangiye kwirukana abanyarwanda ngo batahe, baravuga ngo nibaje mu gihugu cyabo bagende, kandi tugeze ino nabwo abaje ino barabirukana, abantu bahera mu gihirahiro nk'uko abasaza nibo bagaritse n'abandi bose. Bamwe baraje bagwa ino, abandi barazerera, abandi baturongera bajya za Tanzania na Burundi, abandi basigaye ino batatashye nabwo barabica. Ariko ibyo bintu nibyo byatwigishije, kuko hari umuntu wigeze kuvuga wowe Uganda, aravuga ngo turi nk'imbwa zavukiye mu gihongore mu kiraro cy'inka, ariko turi abanyarwanda rero dukwiriye gutaha. Ibyo rero cyane cyane byaradukanguye. byose byabaga bivuze iki? Byabaga bivuze yuko nubwo twaba turiho hehe yuko turi abanyarwanda, tutari abanyarwanda. Byari bigoye cyane kuba mu buhunzi. Gusa rero icyo nicyo cyadukanguye, ariko mbere twageze aho twagiye mu mahanga, reka turarya turahinga turagira, ariko twicira inshuro, turarya, abana bariga, abandi bararangiza, abandi bakora imirimo y'uburyo bwose. Ariko cyane cyane twarabibonaga, ariko tukumva nabwo niyo abantu babaga batekereza iby'igihugu cyacu, ariko twumvaga bitazashoboka, twumvaga nta kuntu tubireba. Ariko icyo twashimye Imana ni ukubona ko ukuntu byaze kuza, kandi tudafite inkunga, tudafite shinge na rugero, nubwo abana bacu babishiriyemo, nubwo byagenze bite, ariko icyo gikorwa Imana yarakiduhaye, irakidutunganyiriza. Nicyo gituma rero natwe dukwiriye kuyisenga, kandi tugasubiza amaso inyuma, tukareba nyine ko twongeye kwishyira muri ibyo bintu, byaba ari ibintu bikomeye cyane. Ko nka mwese mwari mufite abavandimwe benshi mu Rwanda, kuba mwaje mwihuta mutekereza yuko mugiye kongera mugahura, mugasabana, mukaza mugasanga batakibaho, mwumva twakwigisha iki Abanyarwanda kubona ko badakwiriye kongera kuzisubiranamo, kubera yuko abantu bakeneye kongera kwiga? Erega izo ngaruka zatwaye benshi, turabivuga, n'abo bishe abenshi, twebwe uko tureba urwo rubanza twarushyira ku bakomeye, ntabwo twarushyira ku boroshye, kuko icyo tureba ni uko ibintu byo muri iyi si bibyara impinduka nyinshi kandi abantu batazizi. N'aba bantu bari mu mahanga n'ababikoze bakwiye kwihana, bakareba, kuko nabo ibyo batekerezaga ntabwo ari byo byabayeho. Ubwo rero bakwiriye nabo kwisubiraho twese, kuko ubu izo ngaruka nubwo abantu bapfuye, nubwo bishwe, ariko ntiwavuga nawe ngo uvuge ngo
muri abo bantu bishe nta bapfuye, ntabwo wavuga ngo nta bahunze, barahunze, abandi ubona bari mu minyururu ahandi hantu nk'aho. Icyo rero nicyo dukwiriye gusengera tukagisaba Imana kandi tukicuza tukamenya kugira ngo amahoro azaboneke mu banyarwanda, dusabane, twubake igihugu cyacu. Mbona ariyo mahoro ari wo muti twashaka. N'abandi bandi batekereza kubivuga bose, mbona ari cyo cyiza, ari ukubana neza, ni ugukunda igihugu kugira ngo natwe tubone amahoro, kandi amahoro y'igihugu si ay'umuntu ni aya bose. Murakoze cyane.